Zana amafaranga ndi kujya guhaha. Ko narindiriye ni urugo. Zana amafaranga, nta kibazo pe. Rwarindire n'ubwo urusuruki. Njye ndi uruntu. Ndi uruki? Oya. Hmm? Kurangiza pe, warabikoze wishimye, sibyo? Wari wishimye ejo nijoro hari ibyabaye, n'ubundi waba wangiza n'ibyabaye, wari wishimye kandi ntabwo wari umeze uko nguko. Wikomeza kundaka rero, turabana muri uru rugo ntase ntabwo bumva. Ngere mwerekeze. Ngo uragiye? Utari kumfungira se, ushaka kumpa keya se? Ubwo reka ntereke aha ngaha phone mbanze ngufu. Noneho rero, noneho kinga umpe agafunguzo ku kazi nyine. Urabona natinze, baranyica ahubwo. Ngende nguhe agafunguzo ugende? Kinga umpe agafunguzo ngende, ubwo ndakurabura ningaruka. Hari ikibazo se? Nsigaye inyuma y'urugi se? Ndasigara inyuma y'urugi? Urasigara hano? Hi. Uri sérieux cyangwa? Uri kumva rero wandaye hejuru, none ngo mbyuke ngende tu, warasaze. Ubwo ako gasengeri gakuremo, wambare umwenda wambare. Oya, simbereye. Ushakira akamoto kakudepoze ku ishuri. Ngenda ashobora ku ishuri gukora iki? Ubwo ngubwo n'ubundi ishuri ryarananiye, ndagenda nkirirwa mbo wa nyuma. Niyo mpamvu rero sha ntabwo ndi butahe pe. Ahubwo nsigira nka 5 aho ngaho njya ku muhanda njya guhaha, nguteke ibyo byiza za noodles. Uri kuvuga uri sérieux? Kuma ndi mu joke nawe, Uri kumbwira uri sérieux? Aragoma ndetse kuma ndi Bakora uvaho kuri kundeba mani. Yego mwami Yesu. Ibya prank n'ibibi ndabyanga basi. Ntabwo ndi kare kare ngo iki ayiwe. Ahubwo zana amafaranga ndashaka kujya guhaha, usanga nta Mani, wikora prank, ndi kwihuta. Wapi, ntabwo nanjye ndi ndajya hari ngo ku ishuri. Mbese uraguma aho ukorera? Ndakubera umugore nyine by'ibihe byose. Ungana gutyo? Ngana nke se? Urabona ntari mukuru? N'imyaka yawe? Yego mwami. Kwiga? Yesu, kwiga nabwo ko nirwa mvuba nyuma n'ubundi ubu nzanasigara, ndabizi. Byihorere byo kwiga bisa n'ubyirengagiza kuko ubu ngubu turabana, umva. Basi reka nkubwire. Wowe reka ibi bintu sibyo, tuze tubitekerezeho, nshaka amafaranga basi. Nose uraguma hano mu nzu nta kintu kirimo? Nyine mpamvu ugiye ko amafaranga ajya guhaha, urasanga nabitunganyije, sibyo? Nyine reka basi. Oya, si unkunda? Ndagukunda pe. Nuko rero kuki uri kumfa? Ntabwo ndi bugende. Ariko nyine ntabwo twabana nta kintu dufite. Reka tuzakore ubukwe basi. Uragifite wowe, se ufite akazi? Uriya akazi mfite, urabona ibintu bigasaba kubanza kubitegura. Oya. Ndagafite pe. Ufite akazi, ibyo banza ubyemere, ntabwo afite nikaguhemba buri kwezi. Nshaka amafaranga ahubwo ngo ujye kugurira ibyo guteka, usanga nabitunganyije. Ubu ubaye umugore. Niko rwose njye ndi madamu wawe, yego karame, umugabo mwiza. Mbaye umugabo. Ubu se ubundi nava aha ngaha mvuga ko ndi iki? Naba ndi umukobwa cyangwa ahubwo ndi umugore wawe n'ubundi? Oya sha, reka rembo w'ibihe byose, ntabwo nshaka ko ngira nk'inda, njye ntabwo ndi indaya pe. Ariko mani, wigumya gutera joke mani, igira tugende kuramo ku gasengeri cyangwa nta kibazo nshaka ukajyana. Ako se imyenda yawe wazayitora gusa uhamagara umumotari? Wapi, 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 ndaguma aha ngaha n'isengeri ndakomeza nyambare kuko ni umugabo wanjye wowe. Tayari ubu ndapfuye, birarangiye. Upfuye ute? Ntabwo wapfa. Si ubwo ningende bukwice? Ntabwo ndi bukwice, ni ukuri chéri, sibyo? Zana amafaranga ahubwo, sibyo? Sibyo? Niko uri sérieux? Se waretse, man, waretse gukora prank, ko ibi bintu, man, byanga, ibintu birabyanga. Njyewe ntabwo Reba nzikunda, urabizi, ntabwo ndi gukina prank hano aha ngaha, ugomba Ubaye umugore. Ya, nawe uri umugabo. Ubwo ntabwo mbaye umugore nyine, nawe ubaye undi mugabo, nawe ubaye umugabo wawe. Basi reka tuzabitekerezeho, dukore ubukwe, ibintu bijye mu buryo, ubundi. Ariko ubundi icyo turi gutekereza aha ngaha ntabwo wabitekerejeho kera. Wowe ujya kumpamagara ngo nze hano, wari wamaze kubitekereza uko nzaba umugore wawe, sibyo? Naje rero, ndabanjye ahubwo. Agafunguzo basi. Ndakagwaze kubera iki? Ndasigara n'undi musigare umudayi wese aho kugenda aragenda. Oya, wa turaumva ahubwo zana amafaranga, zana amafaranga kujya guhaha. Ko narindiriye ni urugo. Zana amafaranga, nta kibazo pe. Rwarindire n'ubwo urusa uruki, ngende uruntu nduruki. Oya. Hmm? Kurangiza pe, wari wabikoze wishimye, sibyo? Wari wishimye ejo nijoro hari ibyabaye, n'ubundi waba wangiza n'ibyabaye, wari wishimye kandi ntabwo wari umeze uko nguko. Wikomeza kundakara, turabana muri uru rugo ntase ntabwo bumva ngera mwerekeze.